бити що кур. Да бити що кур. Да куриша. Надо. Бригада рекруму пока санга. Уриша, уриша. Уа, музиму. Да кинь за баню. Бабарину мумери. А, вот он, музиму дивлюсь. Мира. Я. Aka kanya upfuye uranutse ubaye umukristu utangira kumenya indirimbo zo mu bitatu ndakwinginze ako uranye ushaka ngendanywe n'amahoro ubushize navuye hano ari intambara ari mukuru nararebye ushanga wanjye ari umuntu mwiza hari n'umubyeyi nduta ko yaciye bugufi nkanjye nka Betty koko ntaretse nanjye ngaca bugufi sureba gahunda kuri mu batumwa nayikomeje ibijyanye n'urwanda izina rya Yesu ugiye ndaretse Umura niba ari ikibazo cy'urwara rwanjye umva umupfumu yafata ipenzi yafata icyuma kandi n'uburamo ariko njye nkaguma gukorera umuzimu neza nazongera kugaruka yanze no guhora kuko mpamvu nshaka no gutangira kuvuga nabi kandi ntabwo ari bwa buryarya bwanjye nzanywe n'amahoro ntabwo uri indyarya ahubwo uri indyarya nshaka nakoze iki se tujye mu bapfumu tujye gute ubwo rero uragira ngo wazanye icyo gitekerezo njye naje hano ngenda guturumbura mu buriri ngo shanga ngo gwino sutarare hano tujye mu bapfumu ariko umva nk'imvugo umukoresha turumbura sutarara icyo ni ikinyarwanda cyangwa ni urukozasoni sutarara turumbuka oya nari nshatse kuvuga si wowe wazanye igitekerezo cyo kujya mu bapfumu nigeze nakubwira ngo narabiretse nayobotse inzira y'agakiza nzi ko ibibazo mfite nzabikizwa n'imana Я гуфашек укурил, я гуфашек.
Tuvuga imvu. Umva amahena.
ubura imari kuri jyewe uri imari kaza ibazaho muce nyuma nkaba ndi kugohambuye ni nakubabaza ubwira ngo nureze kamubaza ndi ryari ntabaye imari yawe ko ndi umwana wenye nta makuru ufite waguzwe miliyoni 40 ngese ndi gicuruzwa hanga ni gasuta mu mwishyura gicuruzwa ninde se wanguze uri zahabu ninde wanguze se niso Hata se rufa kwa 48 yazikura. Rufa kwa yasani so. Isani samu. Ako magundi kutari warambwe kura rida. Ibyo biruka tube tubire. Eh? Ibyo byari bitaragira igihe kugira. Eh, none kirageza. Nese ko byigaragaje naba mpishe. Kigeza ruko ubonye amafaranga se? Amafaranga se harayo bampaye. Hari amafaranga bampaye. Ese ni gute bahereza papa amafaranga we niba yaguye? Niyo mpamvu uri bomfashe tukaniga so ari amafaranga tukayagabana gute yari amafaranga miliyoni 48 niha gutwisa amezi 9 nka kugira kugize uzi kuno wandi iminsi ibiri wandi iminsi ibiri yose yarangiza akarya amafaranga wese ushaka kumbeshye cyo no wa gatatu kuko sinari impari ariko ayo mafaranga rewe ndi kumva nta kuntu bahereza papa 48 wewe batakuboneye mu byibura nka senkana yes yes wewe bazi kuri aho uri kumbeshye nta kuntu ntago bakuva mu masenga bibaza rufa kwaya wumve eh mugere imbere ngo bite ntago abonye mu rujinya se gatatu yibeshye hose yibeshye gukoreho Nuko kwatagwa amafaranga niba ufite agaciro cyane n'ubwo n'ubwo so ntashaka kwitwara ndabufite ndabusabye n'ibyo kugenda niba urangiye ubanza n'ibyo kugenda useka ngo azubune none yatanze ngo ngende ruva ko yakugurishije siko byawe nari seriye n'eso siko rugukira nge yatanze ngo mbe muri uru rugo cyane rwose sinaje kukugura cyangwa murabivyinye mwese ari ruva kwa baraya murutsa ari nawe ntawe iri bubone ntago umva hano nyine ntago uva hano kuri diru yange nawe uriya mugabo no mukiri giye yaguhindura ubuzima byaje bya byo ngo ni wa hava abo buzubwenge urabona hano ntanegamye uru rugo rwarva kwa twakomeza turwitendekamo yamutse kumenya ko nta numwana numwe afite hanga akoreka ngo bazi ubuzima mbayemo ko mbushimye yahindurira ubuzima ngo nika kavuna muheto ngo ni kabaya asura wa ajamate kabaya katangaburira kabatanamariza kubera iyo mihanda njya numva muvuga ngo imihanda rekarara mayibobo wabaye umwana w'umukire eh ngo inda yanya dabusa amugana yari umwana we urumva keve ngiye sinzonya gukwita abaye ibyo bye keve mujye mu mwenda wari wabishimye ngo ntuzonye gukwita eka sha bibiri hase uko mba nagira ngo mbashyushye mu mutwe ibintu byose ntago mba mbisha je bintu by'ibizina mba numva by'ibizina umwana wanje tere inkunga miliyoni 50 zikuvuyeho zive kuri so wemera uvuga uti nibwo nsiga mama ni nambe ga bangure miliyoni 99.5 n'umunani haburebyiri ngo suzurisha nange muramisha na nge nagukitesha uki nazi gukitesha nazi gwa 50 n'inzibona eshatu ndazi kwimereza naza no kugutwara urimo guruti nagenda utari ko nkunda mama ndumva ntari yakira kubona asiga mama namara kuyama nzajya nejejesha ngo henda hende nkaho nawe ubishaka mwana wanje Kevin sanga papa Je mitwaye bano gutari kurya kabisa. Kandi reka nteke ndi mitwe. No, reka nkwereke. Si wombye ko yampindurira ubuzima. Ko yampindurira ubuzima. Ndavangana n'igiciro cy'11 guhaye. Ngenda mpindurira ubuzima. Bikumva kugira nange wa mugani mve muri ubuzima. Nawe mbitekereje. Nta mpamvu yo gukomeza mukonsoma data. Kose ni muzima mara wose ngenza agenda n'igiki. Siko mutagira ubwenge. Hambura ibyo hambura. Ngiye kwemera ko abisa. Urumva utangiye kumutwa. Kose wowe niba wabyemeye. Utangiye kumukunda kundi shiko ryoma nta kintu nabonamo nta kintu yampa ari wowe ari nawe nta namwe nkunze kose reka nyemba bwize kuri urabiretse se umaze umpire uziko mushobora kuba mundeba mukanyitira mugiye gukonsoma umuntu wakantunze ubuzima bwanjye bwose mu muryo w'amafaranga yose 98 niba by'amafaranga byanze reka dukore dekata kwingano banzu hambure twumve kiri buve niba udashaka ko tumukosora icyo nakemera pe akayereka ariko wajyayo we ukajya uhora wigunza wicaye mu ntebe mwizingazinze urimo nakunda umwana akazi kakubaza ati bitu tudashaka kumubaza ma jya kujyana nongere kubana nawe najya kubana na shatani kuzima nkubwije ukuri
naho ngize imana mvuye muri urugo na stress zanga mu Rwanda bahe no kuvuze mu Rwanda muguru wabana na shitani kuzima ukubana na nyoko dore kimwe kintu cyatubareho ntabikora ibyo bintu ibintu byo kwigunga byarananiye nawe ko kubiza kwigunga basije umubwire ukumbuye nyoko nge mbasha kugera ha mubwiye ko kumukumbuye yahita banzu hambure n'uko ndaza kumenya nyo sare bikizava sawa kurya gusa banariye nashiraho na extra cyane rwose ngiye mba nujuje igifu kiba kimeze neza kabisa udashaka gutangira kwitoza kuba umuntu ndashaka kugushyira mu buzima utigeze ubamo kongera nawe kugira ngo umwana ushaka kuvuga ngo ushaka kujyana mu rugo iwawe si cyo kitashoboka se yaba nasigamo buriya mama twararuhanye mama yanyitayeho hanyuma se ashaka ko mukomeza kubana mama buriya ntabwo namusiga uruvu ugishaka gukomeza kuvuga uruza aho ntiyabasigaye Ura muka una kwa mwenye kuna mesi. Saa mnicha kabisa. Kuna msika mwenye aru. Nihu shaka kuza hama kwa mwenye. Gomba kubanza kwe mira kujana nanje. Kukushira mwishuri. Ukiga. Na guhabi mwe mwenye. Mikorugo bjanji uka biyobora. Ura mjumu. Ama franga. Uzaje wikoreramo ufashe nyo. Nutemera ibyo ngibyo ukagumana nawe na kina kigabo cyakwise abahene no gupfuza drukunze ndebe uyu musatsi uzikuru musatsi uhenze muramukanye ngiye kugera muri salo nkahita ngira ndee umukwafera akakubita kwafi ubugome akahita bikabita bimera neza ibyo bese mbishaka niba ushaka kuba umwana wanjye ugomba kunyuba iyo misatsi sinishaka ndebe ibintu bireshye n'ibiki ndashaka yuko uyu munsi uyu nguyu bano ujya kwiyogoshesha uyu munsi ugiye no kwiyogoshesha ndaza gutuma umushoferi wanjye aza gufate akujyane muri salo navayo hari amafaranga ndi muhereza guhereza sinamvu se ngiye ntajya kwiyogoshesha none kiriwe yamba ngiye kureba kwanza kureba iniga yanjye ukora ka job gatoya ubundi nkamwe ibyo job ntago bishaka amafaranga se kwigushinga kuraho nyine amafaranga nigeze mbura jewe amafaranga kwa rurangwa ni nibyatsi uranyumva neza ntuzongere sinzongera kumva ngo wagiye gukora iki wagiye gukora iki ngiki amafaranga uzajya ukenera uzajya umpamagara ufite telefone njye aba telefone nukore uzajya umpamagara nguhereza amafaranga nibitemo ibyo ngibyo numva ndi bize uhamagara umushoferi wanjye umubwira amafaranga ukeneye ayikuzane ikibazo mfite aka telefone ka gafreke nyine aka telefone ka kandi kameze nka kabiri ye nakuzane telefone ni mpamvu nayo nkubaje ufite telefone iki cyose ni cyanjye ya sante sana kabisa wowe ubonone Isa yitwa papa wanjye. Papa wanjye. Amafaranga yo kujya kwiyogoshesha urayafite? Reka da, kumbwira ko nagiye kwanza gukora iki gihugu bakamugucwa ngatanya kwiyogoshesha. Nah, inseki. Ako nago ngarure. Amafaranga ni izi gusa. Icyo nkubwiye genda ntunduka. Ujye muri saro. Umushoferi araza kugutwara. Sibyo? Araje gutware hanyuma ujye muri salo ugende bakogoshe bakugire mwiza arakuzanira n'andi mafaranga bitegura n'ibyanga genda ibyo ushaka byose uze kubimubwira aguheze amafaranga aho nyine noneho nimugoroba ndahita nkurya igikoro ni umuntu umbwira ko yakugezeho siko bimeze iyo mvugo sinzishaka